Oyes, reka nkwifuriza amahoro dukomeje kubana ku Mvano TV. Tubashimire ko mudukurikira aka kanya cyo kugeza akamaro k'imbuto za watermelon ku buzima bwa buri munsi. Abantu benshi watermelon tuza akamaro kazo turanazikoresha cyane, ni imbuto z'ingenzi rwose. Nazo ubwazo rero zigiramo utubuto, ariko abantu benshi iyo turi kuyitunganya ngo tuyikoreshe utubuto turatujugunya. Ngariya ni amakosa akomeye cyane, ziriya mbuto nazo zidufitiye akamaro. Hari n'abakeka ko zabica, abakeka ko zabasharirira, abakeka ko zibereyeho kuzaterwa ngo uhere izindi watermelon. Ibyo ni ukwibeshya nyine, nawe wazikoresha kandi zakugirira akamaro. Uburyo wazikoreshamo, ushobora kuzihekenya zumye nyine, ukaba wabasha gukuramo intungamubiri zitandukanye kandi zikomeye. Wasangamo imyunyungugu nka phosphore, potassium, umuringa, zinc n'ibindi. Wanasangamo kandi vitamine B zitandukanye, nka vitamine B1, vitamine B2, vitamine B3, vitamine B6, hamwe na vitamine B9, zifasha mu guhindura ibyo turyamo imbaraga umubiri ukoresha, mu gutuma urwungano rw'imyakura cyangwa se systeme nerve rukora neza. Tunasangamo kandi ubutare, magnesium ku rugero rwo hejuru, calcium nkeya, proteine nka arigene, hamwe n'ibindi. Tunasangamo kandi birinda udutsi duto tw'umutima kuba twagira ibibazo ibyo ari byo byose. Tusangamo kandi aside amino z'ingenzi ku mubiri wacu, zirimo tryptophan, lysine, glutamic acid hamwe n'izindi. Rero twa tubuto twa watermelon twasuzuguraga, turakungahaye ku rwego rwose twavugaga haruguru. Kudufata rero ukaduhekenya n'ibintu bitagize icyo bigutwaye, ntiturura, ntitunabike kandi ntitunica nk'uko abenshi babikeka. Hano hari ibindi byinshi nyine za mbuto zagufasha. Icya mbere ni ukongera imikorere myiza y'umutima. Mu mbuto za watermelon dusangamo magnesium ifasha umutima gukomeza gutera neza no gutembereza amaraso ku muvuduko ukwiriye. Zifitemo kandi ubushobozi bwo gufasha gusohora imyanda n'uburozi mu mubiri cyangwa se antioxidant. Binafitemo ubushobozi bwo kurinda ububyimbirwe no kongera imiyoboro w'amaraso ubunini, bityo amaraso agatembera neza. Utu tubuto kandi ni isoko nziza y'ikinyabutabire cyitwa citrulline. Ubushakashatsi bukaba bwaragaragaje ko gifasha mu kugabanya umuvuduko ukabije w'amaraso mu miyoboro y'amaraso, bityo bikaba byafasha mu kwirinda indwara y'umuvuduko udasanzwe w'amaraso cyangwa se hypertension. Na zinc zibonekamo kandi zigira uruhare runini mu gutuma umutima ukora neza, kuko igira uruhare mu kuringaniza uburyo calcium ikora mu turemangingo tw'umutima. Iyo calcium ibaye nyinshi nyine bitera umutima gukora nabi. Iyi zinc rero ibishyira ku murongo bigakunda. Utubuto twa watermelon kandi dufasha mu kongera imbaraga ubudahangarwa bw'umubiri. Za mbuto za watermelon zikungahaye cyane ku butare n'iyindi myunyungugu, kimwe na vitamine B zitandukanye. Bino bikaba byongerera umubiri ubudahangarwa. Imbuto za watermelon kandi zifasha mu gufasha ubwonko gukora neza. Magnesium dusangamo ifasha mu kwibuka cyane, inafasha kandi mu kurinda kwibagirwa bigenda biza uko umuntu asenda asaza. Ubwonko cyane cyane agace kitwa hippocampus gashinzwe ibijyanye no kwibuka gakenera zinc ku kigero cyo hejuru, kandi zinc ishobora kuboneka muri utu tubuto, bityo bikaba bifasha cyane ubwonko kudasaza vuba bukanakora neza. Imbuto za watermelon zifasha mu gukomeza umusatsi no kuwurinda gucika. Hano n'ubundi bigirwamo uruhare na bya binyabutabire bitandukanye dusangamo twababwiraga haruguru. Imbuto za watermelon kandi ni ingenzi cyane mu gufasha mu kurwanya diyabete. Ubushakashatsi bwakozwe bwerekana ko imbuto za watermelon zigira uruhare mu ibikwa rya glycogène, bityo bikaba biza nk'umuti wa diyabete, kuko binafasha mu kugabanya isukari mu maraso ku bantu barwaye diyabete ku bisanzwe. Abahanga kandi bemeza ko zinc iboneka muri izo mbuto igira uruhare runini mu kuringaniza isukari mu maraso. Imbuto za watermelon kandi ni ingenzi cyane mu kongera ubuhehere. Watermelon ubwayo izwiho kugira amazi menshi kandi ahagije. Aya mazi afasha uruhu mu gukomeza korohera no gukora neza. Imbuto za watermelon rero zongerera uruhu kugaragara neza no gukomeza kurinda ibiheri mu maso, bityo uruhu rugakomeza kugaragara neza. Imyunyungugu ibonekamo cyane cyane magnesium igira uruhare runini mu kurinda indwara zitandukanye z'uruhu, gukanyarara kwarwo ndetse no kurinda iminkanyari muri rusange. Imbuto za watermelon kandi ni ingenzi cyane mu kurinda gusaza cyane. Izi mbuto zirimo imyunyungugu ifasha ikorwa rya proteine, zigira uruhare runini mu kwigabanya kuturemangingo no kwiburura no gukora utundi dushyashya bityo bityo. Na magnesium ibonekamo kandi ifasha mu kugabanya umuvuduko uturemangingo dusazamo, bityo bikarinda umuntu gusaza imburagihe. Tugushimire dukomeje kubana ku Mvano TV, twe turi kurebera hamwe imimaro itandukanye y'imbuto za watermelon. Tubagiriye inama rero
ntago ari byiza kumara gukoresha watermelon ingimbuto zijugunye kuko nazo ni ingenzi cyane kwazo mu buryo butandukanye nkuko twabivugaga muri iyi nkuru. Naha buri wese kuzitaho no kuzigarukira cyane ko ari ingenzi mu mibereho yacu ya buri munsi. Niba utarakora subscribe, uyu ni umwanya mwiza wo kuyikora kugira ngo izindi nkuru zose tuzakora ubutaha zizakugereho ku gihe. Iyi ni Imvano TV, njye nitwa Alphonse, turabashimiye.